Yesu ashimwe, reka ngusuhuze nkwifuriza amahoro y'Imana, wowe ukunda kandi ugakurikirana by'ukuri abagirana umunsi ku munsi. Imana y'amahoro ni ikwihishurire, Imana y'amahoro ni ikwiyereke, Imana y'amahoro ni ikwigaragarize. Gukomera kw'Imana, igitinyiro cy'Imana ntibigumye kuboneka kuri wowe ibihe byose. By'ukuri abagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. None turi kuwa gatatu, itariki ni 19, kwezi ni ukwezi kwa munani, umwaka ni 2026. Iyi yo ni by'ukuri abagirane kuko umucyo wawe uje. None nkuzaniye ijambo rikubwira ngo marayika wavuganye nawe niyongera agaruke. Ni ukuri marayika wavuganye nawe yongera agaruke muri iki gihe uramukeneye, yongere azavugane nawe kandi yongere aza komfaminge rwose. Marayika yongera agaruke. Haleluya. Turasoma ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'abacamanza, ibice byaho ni 13. Reka dusome duhereye ku murongo wa 3. Haranditse ngo marayika w'Uwiteka yiyereka uwo mugore, aramubwira ati dore uri ingumba, ntiwigeze kubyara, ariko uzasama inda ubyara umwana w'umuhungu. Dusimbuka dusome ku murongo wa 6. Uwo mugore ahera ko araza abwira umugabo we ati umuntu w'Imana yaje aho narindi, kandi mu maso he hasaga n'aho marayika w'Imana hateye ubwoba, ariko sinamubajije aho yaturutse, nawe ntiyambwiye izina rye. Ariko arambwira ati dore uzasama inda ubyara umuhungu, kandi atuhereye none ntukanywe vino cyangwa igisindisha, ntukarye ikintu cyose gihumanya, kuko uwo mwana azaba umunaziri uhereye akiva mu nda ya nyina ukageza aho azapfira. Nuko Manowa yinginga Uwiteka ati nyagasani ndakwinginze ngo uwo muntu w'Imana wadutumyeho yongera agaruke muri twe, atwigisha uko tuzagenza uwo mwana uzavuka. Nuko Imana yemerera Manowa. Marayika w'Imana agaruka kuri uwo mugore, amusanga aho yari yicaye mu murima, ariko Manowa umugabo we ntiyari ahari. Imana ishimwe cyane, icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Navuze ngo marayika wavuganye nawe yongera agaruke. Impamvu akwiriye kongera kugaruka, buriya icyavuye mu gusenga cyose kijya kirindishwa gusenga. Buri kintu cyose aho cyaturutse niho kirindirwa. Imana y'amahoro ishimwe. Uyu mugabo witwa Manowa n'umugore we ngo bari bamaze igihe barabuze urubyaro, bari bamaze igihe bategereje Imana, bari bamaze igihe bategereje ubutabazi, bari bamaze igihe bategereje imbabazi z'Imana, ngo bategereje barindiriye, basenga binginga Imana, basenga batakambira Imana, basenga baririra Imana. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Icyo gihe kirashira, ngo ariko ngo igihe kimwe umugore wa Manowa ngo agiye kubona abona umugabo, araza marayika w'Imana. Haleluya. Nawe Imana y'amahoro aya masaha nikoherereze marayika wayo. Erega marayika w'Imana iyo yaje hari ibintu asiga ashyize ku murongo. Imana ikoherereze marayika wayo, Imana ikoherereze imbabazi zayo, Imana ikoherereze gutabarwa kuva i Siyoni, Imana ikoherereze gutabarwa kuva ahera ho mu ijuru. Haleluya. Uyu Manowa rero ngo ntabwo yari ahari, ariko ngo uyu mugore arabwirwa ngo dore uzasama inda ubyara umwana w'umuhungu. Haleluya. Bari bamaze igihe bategereje, bari bamaze igihe barindiriye kubyara, barindiriye igitangaza, barindiriye umugisha. Barangije barabwirwa ngo igihe kigiye kugera, igihe kigiye kugera uyu mugore abyare, igihe kigiye kugera asama inda abyara umwana w'umuhungu. Ngo ariko ngo umugore, ngo umugabo atashye aramubwira ati hano haje umuntu, ariko uyu muntu namurebye mbona mu maso he arasa n'umwana w'Imana, nabonaga asa na marayika w'Imana. Yambwiye ngo ngiye gusama inda, ngo kandi nzabyara umuhungu,
uhereye none yambujije kunywa vino, yambujije kunywa igisindisha icyo ari cyo cyose, yambwiye kwitwararika. Ndagira ngo nkubwire, akenshi isezerano ry'Imana iyo urihawe, buri sezerano ryose ry'Imana rigira kondisiyo. Nta sezerano Imana ishobora kuguhereza ridafite kondisiyo iriherekeje. Buri sezerano ryose rigira kondisiyo y'Imana. Hari kondisiyo igomba kugenda kuri iryo sezerano. Uyu Manowa rero nawe yahawe isezerano, ariko ngo ryari rifite kondisiyo. Iyo kondisiyo iri kuri iryo sezerano, ategekwa kutagira ikintu icyo ari cyo cyose cy'igisindishanywa, kuko ngo uwo mwana uzavuka ngo azaba ari umunaziri. Ngo ariko ngo Manowa akibyumva, ngo aragenda yinginga Imana, arasenga abwira Imana ati, Mana, ndakwinginze niba ari wowe wavuganye natwe koko, ndakwinginze emerera uwo muntu w'Imana wavuganye natwe yongera agaruke muri twe. Ariko haleluya, uwo muntu w'Imana wavuganye natwe yongera agaruke muri twe. Nawe ndagusengeye ano masaha, Imana yavuganye nawe yongera igaruke mu buzima bwawe. Mana yongera igaruke mu rugo rwawe, Mana yongera igaruke mu bana bawe. Aho uri hose ndakwinginze, senga rino sengesho, bwira Imana uti, Mana ongera ugaruke. Marayika wavuganye nawe yongera agaruke, Imana yavuganye nawe yongera igaruke, umuhanuzi wahanuriye ubuzima bwawe yongera agaruke. Umva Manowa icyo yavuze. Yaravuze ngo uyu muntu agaruke. Icyo yamuhamagariye kuza kugira ngo abigishe, haleluya, ngo abigishe uko bazagenza uwo mwana navuka. Already Manowa we yahise abyizera, ahita abyakira, ariko ahamagarira marayika w'Imana kuza kubigisha uko bazagenza uwo mwana navuka. Imana itugirire neza. Icyama nawe Imana yavuganye nawe, umuhanuzi Imana yagutumyeho akongera akagaruka muri ibi bihe wihebye, muri ibi bihe ibintu bikuyobeye, muri ibi bihe ibintu bigucanze. Hari marayika w'Imana ugiye kugaruka iwawe. Haleluya, hari marayika w'Imana ugiye kongera kugaruka. Bwa mbere yaraje, ariko agiye kongera agaruke. Imana ishimwe. Imana yongera ikoherereze marayika. Ndagira ngo nkubwire, iyo marayika aje, aza hari ikintu kimuzanye cyihutirwa, aje gukemura muri ako kanya, mu buzima bwawe, mu rugo rwawe, mu muryango wawe. Nawe marayika w'Imana aze mu izina rya Yesu. Imana yohereze marayika wayo, Imana yohereze imbabazi zayo, Imana yohereze urukundo rwayo, Imana yohereze gukomera kwawe, Imana yohereze igitinyiro cyayo. Imana ize mu izina rya Yesu. Imana ize mu buzima bwawe, Imana ize mu rugo rwawe, Imana ize mu bana bawe, Imana yitamurure, Imana yiyerekane. Marayika aze mu izina rya Yesu. Arangije Manowa arabwirwa ngo igihe kigiye kugera, usame inda ubyara umwana w'umuhungu. Nawe ndagusengeye mu izina rya Yesu, igihe nikigere usame inda ubyare umugisha wawe, byara amasezerano yawe, byara igitangaza cyawe. Nawe ubyara umwana w'umuhungu, umugisha wawe wakire mu izina rya Yesu Kristo. Imana ishimwe. Kadusenge. Data, ndagushima kuri Imana igira neza, ndagushima kuri Imana itabara, ndagushima kuri Imana ihindura amateka, ndagushima kuri Imana ihindura ibihe, ndagushima kuri Imana ivuga bikaba. Uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana yimura imisozi. Aya masaha ndasenze, ndamenagura buri imbaraga zose, ndamenagura buri bicaniro byose, ndamenagura buri misozi yose mu izina rya Yesu. Ibyari biboshye umugisha wawe, ibyo ndabinaniza mu izina rya Yesu. Imbaraga zakunanizaga nanjye ndazinanije. Reka marayika w'Imana wavuganye nawe niyongera agaruke mu rugo rwawe. Igihe kigera amasezerano Imana yakubwiye asohore. Imana yongerize, Imana yongerize ivugane nawe, Imana yongerize izikubwire, Imana yongerize iziguhumurize, Imana yongerize ikuvugishe, Imana yongerize izikwiyereke. Uyu munsi ndasengera umuntu umurikiye, ndasengera umuntu wari urwaye yakire gukira uburwayi, ndasengera umuntu wari
uboshye yakire kubohoka. Ndasengera buri muntu wese imigozi yari imuriho imuveho, igisuzuguriro cyari kimuriho kikumuveho, uburetwa bwari bumuriho bumuveho. Zoni mashando wiribirifai lele botai nini topevo nini. Mana we, rema ikintu kidasanzwe ku buzima bw'umuntu wese warunkurikiye. Rekurema amashimwe mu kanwa k'abakobwa, rema amashimwe mu kanwa k'abamama, rema amashimwe mu kanwa k'abagabo, rema amashimwe mu kanwa k'abasore. Umuntu wese wankurikiye muri ibi by'uko urabagirane, reka umuremere ishimwe. Urakoze Kristo kubikoze, amen. Imana iguha umugisha aho ugiye gushayaringa buno buhanuzi. Shayaringa byibura abantu 5. Ukibashayaringa nabo bakire marayika azavugane nabo. Ukibashayaringa ngo usabe umugisha w'Imana. Ukibikora Imana ikwiyereke, ukibikora Imana ikwitamururire, ukibikora Imana iguhagarareho mu izina rya Yesu. Kanda subscribe, ukiyikanda ngo usabe umugisha. Ugikora subscribe, umugisha w'Imana uvubeho. Kanda like, comment yawe n'ingenzi. Umugisha w'Imana ukubeho. Imbaraga n'imbabazi z'Imana biboneke kuri wowe ibihe byose. Byukura bagirane kuko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.